y'ibintu byagiye muri cyamunara se wowe kukinyira umutungo atajya yibwiriza ngo agurishe nuko abaye buzugura icyo gituma biyambaza muhesha w'inkiko iyo muhesha w'inkiko rero agiye guteza cyamunara hari amategeko amugenga umuhesha w'inkiko ni umuntu wese wemerewe gukora umurimo wo gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko n'izindi nyandiko mpesha ziriho inyandiko mpuruza no gukora indi mirimo ijyanye n'ububasha bwe uyu mwuga waranzwe n'ibibazo Maître Habimana Vidaste wayoboye uru rugaga rw'abahesha b'inkiko w'umwuga mu gihe cy'imyaka itandatu asobanura ko hari impinduka zakozwe ziganisha ku mikorere inoze y'urugaga natangiye hari amategeko menshi yarabangamiye imikorere y'abahesha b'inkiko urugero na guha nuko umuhesha w'inkiko ubu ngubu arakorera mu gihugu hose ntangira ubuyobozi siko byari bimeze umuhesha w'inkiko ububasha mu byerekeranye n'imirimo byarahindutse kuko mbere yari afite inzitizi ariko ubu zavuyeho ikindi nishimira gikomeye nuko twibanze cyane ku byerekeranye no ku na discipline y'abahesha b'inkiko kuko discipline y'umuhesha w'inkiko ni ishingiro ry'uyu mwuga ku rwego rwo hejuru rero twabishyizeho imbaraga zikomeye cyane ku byerekeranye n'amahugurwa y'abahesha b'inkiko b'umwuga hariho amahugurwa magufiya ariko ikinshimisha ni uko nshoje manda yanjye ishuri ryigisha amategeko RPD rimaze gushyiraho programu yihariye y'abahesha b'inkiko b'u Rwanda iza gutangira vuba Maître Seberanyunga Antoine watoriye kuba perezida w'urugaga rw'abahesha b'inkiko w'umwuga asanze hari uruhuri rw'ibibazo agomba gushyira ku murongo hari ukuba mu gihe cyo gushyira mu cyamunara umutungo kugira ngo hishyurwe umwenda abahesha banengwa kudakoresha ubunyamwuga aho bijandika mu guciririkanya n'umuguzi w'umutungo ndetse hari n'abakaruswa muri iki gikorwa ibi ni bimwe mu bitegereje Maître Seberanyunga Antoine ariko aratanga umurongo w'uburyo azahangana nabyo tuzabanza twegera abahesha b'inkiko bateshuka ku nshingano zabo tubagarure mu nzira nziza ariko nanone hazaba na kampanye tugomba kumanuka tukigisha n'abaturage ko bagomba kureka abahesha b'inkiko bagatanga ubutabera kuko ubutabera burangira kuri twe baragenda bakaburana utsinzwe agatsinda agatsindwa utsinze agatsinda ariko birangira uwatsinze iyo atabonye ibyo yatsindiye nta butabera aba yabonye ubwo rero tuzigisha tuzanahane tuzanahana kuko ibihano birateganijwe mu Rwanda habarwa abahesha b'inkiko w'umwuga basaga 400 bakaba bakorera mu gihugu hose ni mu gihe ushaka kuba umuhesha w'inkiko w'umwuga yandikira minisitiri w'ubutabera ibaruwa ibisaba ishinganye mu iposita cyangwa itanzwe mu ntoki agahabwa gihamya ko yakiriwe yometseho impapuro zigaragaza ko yujuje ibisabwa akagenera kopi perezida w'urugaga na perezida w'urukiko rukuru komite yatowe iyobowe na perezida wayo Maître Seberanyunga Antoine tuzakangurira abantu ibijyanye n'amategeko bajye bagerageza kugendera mu mategeko be kubangamirana yitezweho gukemura ibibazo bivugwa muri uyu mwuga birimo ruswa uburiganya ndetse n'imyitwarire idahwitse mu gihe bashyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko mbari ubukeye Etienne Peacemaker Isango Star i Kigali.